tumusanganye igikomere bamuteye icyuma ku gatuza. Ni umukoki ngitwebwe dusanze yambaye uko yavutse usibye akabogisi yari afite yari yambaye nyine ari kandi nta kintu yari yambaye. Ishavu intimba n'agahinda byari byose ku nshuti n'abavandimwe banyakwigendera Gashugi Patience bike koko ngo yaba yishwe ku kagambane yakorewe n'umugore we. Gashugi Patience yari asanzwe akora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali mu gitondo cyo kuri uyu wa kane akaba yasanzwe mu mukoke yambaye uko yavutse ngo usibye akenda k'imbere konyine yari yambaye yanatewe icyuma mu mutima. Inshuti za hafi zakoranaga na Gashugi Patience zitangaza ko umugore we yaba ari inyuma y'urupfu rwe nk'uko babigarukaho muri aya magambo. Mu gitondo njye nibwo namenye amakuru y'uko yitabye Imana. Bashaka kubaza niba yaba yararwaye ati reka da mbaze izindi nshuti ndazihamagara mbaza na musanzire we arambwira ati ntabwo yaguye mu rugo ari ahantu bamwiciye baramujugunya. Niko rero natwe twagize turavuga ati reka tujye kureba twari turi mu kazi bisanzwe kuko urumva ko twamenye bukeye nka saa moya nibwo nabimenye. Ubwo nahise mfata moto kuko nari ndi mu kazi mpita nzamuka bisanzwe nkigera mu rugo iwe atire ntabwo ari ahangaha tikomeza munsi ya polisi ni n'ubwa mbere hari ahantu ngiyeyo ni n'ubwa mbere mabonye. Muri uwo mukoki ngitwebwe dusanze yambaye uko yavutse usibye akabogisi yari afite yari yambaye nyine ari kandi nta kintu yari yambaye. Twebwe twanahageze tubwiye n'abaribu baranatwirukana nabi ngo tudatanga amakuru n'ubu aneye ubwoba ansanze hano anera ubwoba cyane arambwira ngo tubitangaza cyangwa ngo nimbishyira kuri tubi ngo mfite ngo ibibazo. Uyu muhungu yakundaga kujya mpamagara kenshi cyane tukavugana. Ejo rero aho duherukanaga kuvugana twavuganye saa tanu n'umunota umwe arambwira ngo ari mu rugo ararwaye. Nyuma ya saa tanu ngiye nahise njya gusenga kuko nsengera Saint Michel saa tanu 15 nasohotse nsanga hari telefone yampamagaye inshuro eshanu irambaza ngo ese mucuti wawe ari hehe. Ndamubwira mucuti wanjye duheruka kuvugana saa tanu nyuma y'icyo gihe ntabwo duheruka kongera kuvugana. Arambwira rero ndi kumuhamagara nitabwa n'undi muntu ashobora kuba afunze. Nibwo rero nk'uwo muntu ko ajya adutuma nahise nza arantuma aho ngarukiye nimugoroba mu gihe cya saa 12 n'igice nibwo naje mu rugo. Ndavuga ngo kureba uyu muntu utari kwitaba telefone menya ikibazo yagize. Ubwo nageze mu rugo rero mbaza mudamu wiwe arambwira ngo ntawe uhari. Ndavuga se yagiye hehe? Arambwira ngo nagahazi ariko ngo nizere ko aho ari ngo ari muzima. Ariko mbere yuko ambwira iryo jambo akaba yambwiye ngo ese aho mwajyaga muhurira ntabwo mwahuye. Ndavuga nageze saa 12 bigenze bwira naramubona niyo mpamvu nje kumushaka. Arambaza se batekereza ko ari mu nzu ngo nkingure ujye kumurana ahubwo ntabwo nje gusaka nanjye kubaza awe w'umugore we. Biragaragara ko yagambaniwe ariko njye nkanjyewe wari uri kure ayo makuru sinzi neza aho yaguye. Ubuyobozi nibwo buri bubyinjiremo bumenye aho yaguye kuko twebwe tumusanze ahantu bamuhishe mu gicukomero hasi hano mu kabande. Ariko bigaragara ko hari ibikomere musanganye murambaye kugenda tumusanganye igikomere bamuteye icyuma ku gatuza. Se wa nyakwigendera wavuze ko yashenguwe n'urupfu rw'umuhungu we yatangaje ko yizeye ibizava mu iperereza ngo kuko yari afite amakuru y'uko umugore we bari basanzwe babanye mu makimbirane ngo bitewe n'uko yakekaga ko umuhungu we yamucaga inyuma. Nabimenye saa moya twanabaza ntibaduha amakuru neza banze kujya kwitunganya mbese twabaye nk'abakubiswe n'inkuba twaguye mu kantu tuyoberwa ibyo ari byo bintu ariko hakaba hari amakimbirane nigeze kumva ariko sinayaha agaciro ubwo iyo ngayo ubwo itukumbura n'iribikurikirana na ryo rizayahera. Amakimbirane yarafitanye n'andi atayapfa yageze kuyagirana n'umudamu we umudamu we ngo avuga ngo amucinye byangeze. Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yaje kongera gushimangirwa na Ndeze Patrice umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Ruriba
ku murongo wa telefone aho yavuze ko byinshi kuri ibi byazatangazwa nyuma y'ibizava mu iperereza. Amakuru twayabwiwe na umugore wa nyakwigendera yatuhamagaye yako abonye umurambo w'umugabo we turagira hariho turongera turagenda turajyana tujya turareba ati tuhamagara inzego zishinzwe iperereza ndetse n'izo kwa Musanze hari umuferege ahantu aca amazi yambaye ubusa nk'uko babivuze. Ntabwo byoroheye abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIBU ndetse n'abaturage batabaye gukura umurambo wa nyakwigendera aho bari bawuroshye ubwo yashyirwaga mu modoka yabugenewe kugira ngo hakorwe iperereza ndetse hapimwe umurambo wa nyakwigendera hamenyekane icyaba cyihishe inyuma y'urupfu rwe, yaba umugore we ndetse n'undi mugabo ukekwa mu kugira uruhare mu rupfu rwa nyakwigendera bari bamaze gutabwa muri yombi bari gukorwaho iperereza. BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge, Ndindahiro Valens Papi. N'abaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bangikijwe na bagenzi babo babye abana badashoboye kurera ngo none bakabatangiye kubura ibyo kubagaburira. Abana benshi bo no kubahahira kubona ikibahagije biragoye kuko ntiwabona hoteli kiraka n'abageragaho bakorera ibiraka ntibikiboneka. Biraduhangikije cyane kureba abantu kake baguzana iyo cyo wabahuka kibura mukajya mukirago kandi ufite abana bane batanu batandatu usibye guhahira abana benshi n'ufite bake muri iki gihe biragoye kuko imihahire yo ku soko irahenze naho ufite abana benshi we urukumba ni ikibazo kirenze ubw'inzara no kuyimenyera mbese muri rusange. Bakomeza bavuga ko ngo bagerageje kuboneza urubyaro ngo ariko bikanga bikabagora. Umuntu ari kujya muri wanapo yagira akamererwa nabi yamererwa nabi rero ihenda akayisama ndi yayikuramo yamubyara. Mfite abana barindwi n'imyaka 44 ariko nagaragaje kujya muri wanapo bikananira nanyine kwa muganga bakandera urushinge rukavamo umushinga rukava mu kuboko bikavamo kiri gutuma babyara bari kujya muri anapo bamaze kubyara abana bajya muri anapo imanduza ikababanira nabi ubwo bahitamo kubyara kandi noneho babyara bakabona iki Paro Kagame wanjye akabahereza shisha kibondo. Bakomeza bavuga ko ngo bangikijwe no kubona abana babyeyi bari kuva mu ishuri bakajya kuragirira rubanda ngo bakobwa bo bakajya gushaka abagabo bakiri bato. Bavaga mu ishuri bakajya gukora igishumba bitewe n'imirire yabuze icyaha akajya mu gishumba akaba umuhana agatasi k'amata akararira ko bitewe uko iwabo yabuze ibiryo nyine akagenda guca. Ntabwo umwana azaba yaburaye yabwiriwe ngo mubwire ngo najye ku ishuri ngo abyemere. None umukobwa nyine ashakaga akiri mutoya bitewe yuko iwabo yabuze icyo afata nuko akijya kwishakira ni gutyo. Mbese ubwira umwana ugira imyaka umyaka 15 ngo arashatse si ikibazo. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bashengurwa no kubona bifashije babyara abana bake ngo ariko batishoboye bakabyara abana benshi. Babandi batishoboye ahubwo nibo babyara abana benshi kugira ngo ejo ngo aribo bazagira ute ngo bazagira icyo babamarira. Urababyara wamara kubabyara Imana irarera. Iyo umubabyaye Imana irarera. Mbere si nantu kubeshwaho n'induna n'Imana. Itangazamakuru riganira na Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yagize ati umuntu yakakwiye kugena uko abana cyangwa se umubare w'abazabyara hashingiwe ku bushobozi bwe kubera ko uwo bigiraho ingaruka bwa mbere kutabyumva kudahuza ubushobozi bwe n'umubare w'urubyaro n'umuturage nyirubwite n'abagize umuryango nibo bigiraho ingaruka bwa mbere tukaba twifuza ko rero bakwiriye kubyumva ku rugero ndetse rushimishije bakanumva ko intambwe ya mbere ari iyabo twebwe tukaza twunganira aho byanze aho byananiranye ariko ubundi ni amasomo yamaze kumvikana ubona kandi bigaragazwa n'imibare yaho tugeze kandi ku byiciro byombi abagore n'abagabo. Kuboneza urubyaro ni bimwe mu byo Leta y'u Rwanda ishishikariza abaturage mu rwego rwo kwirinda ko babyara abana badashoboye kurera ndetse n'ibibazo bigiye bitandukanye biboneka mu muryango. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Bamwe mu baturage batuye mu gice kimwe cyo mu murenge wa Kinihira mu karere ka Ruhango begereje umuyoboro w'amazi uzaha abaturage barenga 400,000 amazi meza.
Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bufatanyije n'abafatanyabikorwa bifatanyije n'abaturage batuye mu kagari ka Muyunzwe mu murenge wa Kinihira mu gutaha umuyoboro w'amazi wahaye abaturage batuye muri uyu murenge. Bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Muyunzwe mu kagari ka Muyunzwe bavuga ko ngo hari hashize imyaka myinshi bakora urugendo rw'isaha irenga bajya kuvoma amazi yo mu bishanga. Ubwo rero nyine dushimiye Imana, tunashimira leta yacu kuko baduhaye amazi, twari dufite ikibazo cy'amazi. Nk'ubu ahantu twavomaga hari kure, woherezaga y'abana ugasanga habaye imirwano, rimwe na rimwe abana bagataha batanacyuye n'amazi, ubundi hakoraga imbaraga kugira ngo abantu babone amazi. Twabonaga amazi mbese bigoye, tukajya mu kabande ahantu hanyerera cyane, ahantu haterera mbese kujyayo uhetse umwana byari bintu bigoye, ariko ubu ngubu twarashubijwe, twabonye amazi, twabaye ab'igiciro natwe, ntabwo tukijya kuvoma tugoye. Twakoraga urugendo rw'isaha kuko ntitubana kuminuka turiya mu kabande. Aba baturage bavuga ko ngo hari impinduka zigiye kuba bitewe n'uko ngo aya mazi begerejwe kuri ubu ngo abaturage babayeho neza, ndetse ngo nawe ukirwara inzoka ngo ahore kwa muganga umunsi ku munsi bitewe no kunywa amazi mabi. Ngo kuri ubu amazi yarabegerejwe, ndetse ngo amafaranga bayagura ni amafaranga make kubera ko ngo iyo ufite igiceri cy'icumi baguha injerekani y'amazi, ubundi ukajyana mu rugo ukayakoresha imirimo itandukanye ndetse ukanateka. Nkanjye nk'intege nkeya ntazifite, nyine ntafite imbaraga, noherezaga n'umuntu ntigende umvomera amazi ngashaka igiceri nkakimuha, kuko woherezaga abana bakabakubita, abana bagacyura ibijerekani bakabicyurira aho ngaho. Hakaba igihe bagiye kwiga batoze kubera kubura amazi, akaba natwe igihe twamaraga n'iminsi wenda n'umunsi umwe cyangwa ibiro utanakarabye kubera ko nta mazi yabaga dufite. Ubu rero rwose ni ukuri Imana ishimwe, turashima Imana, dushima na leta y'ubumwe rwose, umubyeyi wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Imana izamuha umugisha kuko yita ku baturage, akamenya ibibazo dufite akabasha kubikemura kugira ngo abaturage bagire imibereho myiza. Twishimiye ko tubonye amazi meza kandi hafi. Abana bajyaga bajya kuyavoma bajya ku ishuri bakaza bakererewe, hakabaho nubwo tubura n'amazi yo kumesa imyenda yabo, none ubusiga bagenda bakeye biyuhagiye kandi bameshe neza. Yari amazi meza, ariko wareba ugasanga harimo n'iminyorogoto, harimo twatuyoka dutukura, ugasanga nyine ni ikibazo. Umuyobozi wungirije w'umushinga w'isoko y'ubuzima muri Water for People, uwo Nkunda Blessy, avuga ko ngo uyu muyoboro w'amazi ari wo watashywe mbere mu yindi miyoboro icumi bubakiye abaturage bo mu turere tugera ku icumi uyu mushinga ukoreramo. Igikorwa twatashye uyu munsi nuko mwabibonye, igikorwa cyo gutaha umuyoboro w'amazi nyiramurebe kanzigera wubatswe ubufatanye bw'akarere ka Ruhango, WASAC ihagarariye Kagame mu Rwanda na MINUSMA hamwe na Water for People biciye mu mushinga w'isoko y'amazi. Icya mbere tubasaba ni ukugira isuku, ni ukugira isuku, gukoresha amazi bahawe bave ni kujya kuvoma mubande n'imibande n'amazi adasa neza adasukuye. Ikindi cya kabiri tubasaba ni uko bagakwiye kubungabunga imibiri, bagakwiye kwirinda, bakirinda n'urugomo. Murabizi ntabwo ari byo duhisha, rimwe na rimwe tugwa ku muyoboro abaturage ugasanga ibyuma biri ku muyoboro arabyiba akabitwara mu myuga cyangwa kubigurisha mu byuma. Ibyo ngibyo bagiye bavanaho akantu kamwe kamwe, usanga umuyoboro watangiye ukora urangiritse, bigatangira byitwa ngo amazi arameneka, za mbaraga twaje nko kubaka ku muyoboro zose zipfuye ubusa, umuyoboro bigatangira wubaka gukora neza nyuma y'amezi make ugasanga igice kimwe nicyo gikora, nyuma y'imyaka ingahe ugasanga umuyoboro wose ntabwo gikora. Turasaba rero abaturage gufata ibikorwa bakabigira ibyabo, bakabikoresha uko bigomba gukoresha, bakanatungira n'urutoki inzego zibishinzwe, inzego za polisi, inzego z'umutekano, uwagira uruhare rwese mu kwangiza ibindi. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valensi aganira na BTN TV avuga ko ngo uyu murenge wahawe amazi meza, ngo kuko ngo bafite amazi meza bari ku kigereranyo cya 50%. Uyu muyobozi w'akarere ka Ruhango avuga ko kwegereza amazi meza abaturage bashingiye ku bitekerezo by'abaturage bakiriye mu mwaka ushize. Avuga ko ngo muri uyu murenge wa Kinihira ndetse no mu murenge wa Ntongwe
ariyo mirenge ifite ikibazo cy'amazi akunze kubura kurusha indi mirenge y'aka karere ka Ruhango. Yasabye abaturage gukomeza gusigasira uyu muyoboro kugira ngo amazi bahawe azabagirire akamaro. Yijeje abaturage batuye muri uyu murenge wa Kinihira batarabona amazi yuko ngo mu gihe cyavuba nabo bazabona amazi meza. Akarere ka Ruhango uyu munsi twishimiye cyane ko twatashye ibikorwa remezo by'amazi, hano imuyunzwe muri Kinihira. Ni ikibazo abaturage bari baragaragaje yuko hari hari umuyoboro wakozwe kera mu myaka ya kera cyane, ubu ngubu ukaba utarugikora, none ubu ngubu waravuguruwe ku buryo abaturage bagera hafi 2,500 babonye amazi bataherukaga. Turabyishimiye cyane rero. Nabibwiye abaturage yuko tubizi nk'akarere k'umurenge wa Kinihira n'umwe mu mirenge ufite amazi makeya. None turabizeza ko iki gikorwa gitangiriye ahangaha imuyunzwe kizakomeza n'ahandi hose, kuko hari imirenge dufite yamaze kugera muri za 80%, 75%, ariko uyu murenge uracyari muri za 50%. Niho rero twibanda, ni Kinihira, ni Intongwe, cyane cyane iyo mirenge ibiri ifite ikibazo tugomba gukoraho. Uyu muyoboro w'amazi watashywe ufite uburebure bwa kilometero zisaga 11, ukaba wuzuye utwaye amafaranga agera kuri 2,200,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu murenge wa Kinihira, ndi mu ntara y'Amajyepfo.